Kuri kugenda uri kureba mu muhanda, wabaye iki? Abana banduye imifuniko. Mana yanjye, Imana irihangana. Ikintu cy'ibyano kirimo kugera kiriya mu muhanda. Imifuniko yanjye si. This is play. Imiki noneho wari warayitoraguye. Shika nyine, shika cyangwa ukubite cyangwa nyine iki cyangwa agenda, sinongeye kumva uri kurira. Fata mutuno. We, kuri kugenda uri kureba mu muhanda, wabaye iki? Abana banduye imifuniko. Ku Mana yanjye, Imana irihangana. Ikintu cy'ikigabo rebera ikintu gifite ibyano kirimo kugera kiriya mu muhanda. Imifuniko yanjye si yambuye nayitoramo. Imiki noneho wari warayitoraguye. Aya bwa n'ubugoryi, kanywereke niba uri ikigabo ugenda. Abana barakuka. Oya, kanywereke. Aya, ibyo bintu ntabwo ari byiza. We, uru rw'urugabo. Umva se, umva nkubwire, ntabwo ibyo bintu ari byiza. Ntiwongeye kugenda usakuza mu muhanda, uri kumva? Uzi ko uri guteza umutekano mukeya muri iki gihugu? Ntabwo nongera. Uzi ubu umudugudu arabizi cyangwa umuyobozi? Rero cicika nyine, cicika cyangwa ukubite cyangwa nyine iki cyangwa agenda, sinongeye kumva uri kurira. Fata mutuno. Genda wajye cucu aho ibintu by'ibigabo bigenda mu muhanda imifuniko mwa haka. Abantu bagira ubwenge bukeya. Ay, cucu ndagaswiraga uracyakizi ko ngo nanjye niyo ngiye gukina. Ibihugu by'iki gihe byarasaze. Ibituntu by'inkono. Bite? Abuja buja. Itelese icunga ikintu yenda uri umwana mwiza. Sawa, murakoze. Oya se. Mbere ko mbonye akandi gafuniko. Reka nsubireyo nanone ndabarya we. We buse ndayibe ako ndarya ndayibara buse nyibarera kanyibare mu Giswahili se iyi mu Gifaransa. Igifaransa kiragorana, kankoresha Ikinyarwanda. Rimwe, kabiri, gatatu, kane. Ewe sha, nawe marijo ndakeza. Ewe mana, ehe, wagwan. Mfite utunyanya sha. Nawe ushaka ngurye? Mani, reba ibintu byose, mani wawe. Wari umu Mani, maho kamwe. Ah. Yemera. Oya. Nge dore njyewe mfite utunyonye sha. Nabariye kuva mu gitondo. Nanjye se ushaka kundya? None se? Mfite utunyonye tubiri, ese uri wundya? Nakurya, nabizi, ariko tu nabizi ko Hari igihugu utamenye. duhuriye hariya hirya wa Rundu. Ii. Kagira ingurube. Uwabona rero ukiri. Abaye. Azifashe warana. Bana. Ariko ubase utabona. Utabona nishimye ukajya ndi bwishimiye n'undya. Eh. Ah, ndetse n'undya nabyemera, ntabwo nabyemera. Aho bakangwere. Eh. Shaka agati duce dogomure. Uri utu tubiri Eh. byose ndazikumara. Banguka, banguka. Kandi N'ubundi umubare wawe banguka, banguka. Just, just. Ndi kubona mwari mwana hasire banze nawe muragaceza. Ndakwica mwana. Aca ajya guca uruterero hariya. Uze mwereke utuntu nikorera. Ufite ikidumu ngo unize se? Eh. Izo bangukana sha, bangukana. Aza nkurire umuntu sha. Sheta vuba se utanyiwe. Eh. Apura, apura. Apura. Insigi. Ewe data we data. Ndi kubireba. Eh, nijye wa mbere. Ariko man, njye si ukubeshya. Se ware. Njye ntabwo mbyemera. Oya. Reba waciye imirongo itagaragara, ndapuye isi mbano wa mbere. Ni nabyo wibishije uriya muhungu. Nibyo wamwibishije, ndabibonye. Kandi nuko muri basunda abantu Dukine ntari. Narumiwe. Muradufatirana rero. Narumiwe. Abandi bagiye gucemba. Yaba amaze ukina kina nkwereke. Ariko ntabwo njye ntabwo ndajya mbyemera. Ubu ugiye kwegeza nka bya bindi wakoraga kera. Ntabwo nkwemerera. Kina. Eh, Uri gushuta, uri gushuta, abantu uri gushuta. Vayo ukine, vayo ukine. Vayo ukine. Nawe ubikore, nawe ubikore. Eh, eh, eh. Nari kubita nkakwica. Ariko nari nari. Bunu bunu bunu. Akaresha. Eh. None Akumara kubona gusabye ikidumu kiri. Ikidumu. Nakusabye ikidumu none rero. Oya, uzagura icyawe. Ubwo uragira ngo nakuri. Eh, uzagura icyawe sha. Nari. Ndakurobe wese, banza nawe ari. Nana nagutsi. Nakureshe, nakureshe. Esha umurongo w'ikino gukoraho, umurongo w'ikino. Bayo mwereka ahantu umujyana, bayo mwereka ahantu umujyana. Aha ngaha inyubako zirasha. Gunu sata. Aho. Ngiye kukugenderaho ndagukubita, ndakwica, ndakwica. Kanshyira ingofero yanjye hasi. Itonde. Utuntu kera twajyaga tudukora, ariko ntabwo biri kugenda neza. Nuryo ntabwo mbyemera, nuryo ntabwo mbyemera. Kaniyapoze, kaniyapoze, kaniyapoze. Ndakubita amarira. Aha, ntabwo rurenze, ntabwo. Kina nyine sha. Ntabwo mbyemera none. Nta muntu usa nkaho wawandira imuhira ukabona byakunda. Ndagukunda n'undi. Wanganze imuhira nawe iwacu wapfuye. Fata n'aka kanyuma ngiye kukaguza ubone ko njye sikena bacu. Kino, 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 kino nkwereke. Ndagukubita wowe, turasora wowe, ndagukubita none. Ndagukubita, si wowe. Si.